Mu cyumweru gishize nibwo twari twabagejeje inkuru ya Nehemiyamana Petero Nire w'imyaka 18 y'amavuko urera bari umunabe babiri aho yavugaga ko batorewe n'ubuzima yavugaga kandi ko yaje mu mujyi wa Kigali kureba umukuru w'igihugu ngo amugezeho ikibazo bafite kimibereho ndetse anamugezeho icyifuzo cyo kuba urubanza rwa nyina yajuririye nyuma yo gukatirwa n'urukiko rw'isumbuye rwa Nyamagabe igifungo cy'imyaka 12 azira gukubita no gukomeretsa ibyo bavuga ko nyina arengana rube rwa kwihutishwa ngo na cyane ko kuri ubu arwariye bikomeye muri gereza ya Nyamagabe. Najane Kigali nyine kureba umukuru w'igihugu. Uturutse hehe? Uturutse Nyamagabe. Ikibazo nifuza ko yakemura byihuse cyane. Ni ikibazo cyampamye. Wenda twebwe niyo bature kuko tumeze ariko bakamfashiriza mama. Ubu ngubu mama ari muri gereza ararwaye kuva mu kwezi kwa kane kubera ikibazo cyihungabana nyine kuko ari umwe mu bacitse ku icumi yararwaye na n'ubu ngubu ntagarakira. Ubwo muheruka bari bavuze ko bagiye kubidusubiriramo urubanza rwe rugakorwa ariko na n'ubu ngubu turacyategereje twarahebye. Yajuriye mu kwezi kwa gatanu mu mwaka wa 2021. None ubu urabona hashize umwaka n'amezi ane nta kintu na gito barabikoraho pe. Ubarwariye? Arwariye Nyamagabe muri gereza nyine. Ubwo mperuka kumusura yari ameze nabi cyane. Bose bamfashije bamukorera ubufasha wenda akaburana. Umuvugizi w'inkiko mu Rwanda bwana Harrison Mutabazi yabwiye BTN TV ko barebye uru rubanza bagasanga rwajuririwe mu rukiko rukuru rwa Nyanza atangaza ko basabye perezida w'uru rukiko kureba kuri iyi dosiye y'uyu mubyeyi w'abana ikaba yakwihutishwa. Kugeza ubu Petero Nire nyuma yaho umuyobozi w'akarere ka Nyamagabe abwiye BTN TV ko ikibazo cy'imibereho ndetse no kubona ibikoresho by'ishuri uyu mwana yari yavuze ko bibahangayikije atangaje ko bazamufashiriza ku rwego rw'umurenge. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mbazi yamaze guhamagara uyu mwana ngo aze barebe ibyo yafashwa we n'abavandimwe be babiri babana. Niyo nsaba Chantal nyina w'aba bana amaze imyaka 2 n'igice afungiye muri gereza ya Nyamagabe nyuma yo guhamywa ibyaha bifitanye isano no gukubita ndetse no gukomeretsa ku bushake umwe mu baturage bapimaga inzoga mu mudugudu wa Kigarama akagari ka Manwari mu murenge wa Mbazi. Gusa abaturage babwiye BTN TV ko batunguwe n'iki cyemezo kuko uretse n'ababyumvishe batabyumvishaga uburyo uyu mubyeyi yakubise nyira kabari n'abari mu kabari ubwo ibyo byabaga bemeje ko uyu mubyeyi yatigeze akora iryo bara aho basabaga ko yaburanira aho bavuga yakoreye icyaha bagatanga ubuhamya ngo kuko ibyo bitigeze bikorwa ahubwo yafatiranywe mu bihe byaguma mu rugo mu gihe cya COVID 19 ubwo ibi byabaga. Ibarushimwe biwe kikeve Christian BTN TV I Kigali. Aba bakuru buraya bazwi ku izina ry'indangamirwa bo mu bice bitandukanye by'akarere ka Musanze baravuga ko kuba barishoye muri ibi bikorwa ari amabura kindi. Gusa ngo muri iyi minsi babangamiwe bikomeye no kuba bamwe muri bo barimo kwirukanwa mu midugudu bacumbitse mu ibintu bafata nk'ihohoterwa kuri bo. Ni ihohoterwa nyine kuko nimba umuntu atuye ahantu bakamwirukana ngo nuko ari indangamirwa nta muntu uba wabigiyemo abishaka. Ni imibereho indangamirwa si ukuvuga ko natwe tutari abanyarwandakazi kandi nubwo tubijyamo si uko tuba twabyishimiye cyangwa se ngo tubikore tubikunze. Nka gutya abantu bari kwirukanwa ngo nuko ari indangamirwa kuba urumva nyine icyo gihe nabo babakubangamiye cyane. Ku ruhande rwa bamwe mu bayobozi b'imidugudu baravuga ko bafata icyemezo cyo kwirukana aba bakuru buraya baza gucumbika mu midugudu bayobora nyuma yo kubona ko bahungabanya umutekano w'abaturage ndetse bagakurura n'ibikorwa by'ubujura. Umuntu wese ufite uwo mwuga ataravukiye mu mudugudu turamwirukana kuko irangeso ntikurura abasambo. Twebwe rero duhangana n'abavukiye mu mudugudu wacu ntabwo twakwishingira no guhangana n'abatarawuvukiyemo. Niyo mpamvu tubirukana turabirukana bakagenda bagasubira iwabo bahoze. Aba bakuru buraya bazwi ku izina ry'indagamirwa barasaba ko bareka guhohoterwa birukanwa mu midugudu bacumbitse mu ahubwo ubuyobozi bukaba bwabegera bukabafasha maze bakareka ubwo buraya bagakora ibindi byabateza imbere kubera ko ngo bamwe muri bo bishora mu buraya kubera gushaka imibereho. Turasaba yuko indangamirwa zahabwa agaciro kazo ahari nibamuha kato nimbiyanza yishyura sinzi impamvu baba musohoye. Ubuvugizi twasaba rero nuko abakeneye kwiga basubirayo leta ikabibafashamo n'abandi bagikeneye gutura bakabihorera kuko nabo n'abanyarwanda nk'abandi. Ahubwo aho kugira ngo ufashe umuntu umwirukane mu gihugu wamwicaza ukamwigisha atakumva wenda akaba yanajyanwa no mu kigongo ramuca ariko ntabigicibwa kwezi.
nk'indangamirwa si ukuvuga ko natwe tutari abanyarwandakazi kandi nubwo tubijyamo si uko tuba twabyishimiye cyangwa se ngo tubikore tubikunze turasaba leta ko babasha kutuganiriza inzego z'ibanze zitwegereye bakamenyesha ko naba n'indangamirwa ko zibaho kandi zigomba guhabwa uburenganzira bwazo mu gihe nta mutekano muke bateje. Nizeye Imana Jean Marie Vianney ni umukozi w'umuryango Nyarwanda ugamije gufasha abaturage bo mu byiciro byihariye harimo n'abakora uburaya. Aravuga ko kuba bakora uburaya bakwirukanwa mu midugudu bajya gucumbikamo bafata nk'imbogamizi ikomeye yihezwa n'akato hagati aho ngo hakaba hagikenewe kwigishwa haba ku bayobozi ndetse no kuri abo bakora uburaya kugira ngo hatagira uruhande rukomeza kubangamirwa cyangwa se rukaba rwabangamira abandi. Tukibona nk'imbogamizi kuko uko nibyanditse uvango bya kato nihezwa uwo muntu uri kubuzwa aho yagombye kuba ugiye gucumbika hano bakamwamagana hari imbogamizi bitera muri gahunda cyane yacu yo kurwanya cyorezo cya sida n'izindi ndwara zibasira abantu muri rusange. Ubwo rero kiba kigaragara nuko ubwo akazi karacyakenewe ko guhugura komeza guhugura abo bantu. Umuyobozi wungirije w'akarere ka Musanze ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Madame Kamanzi Axel avuga ko kuba hari abakora uburaya birukanwa mu midugudu bacumbitsemo bidapfa gukorwa gusa ahubwo hashingirwa ku mpamvu z'umutekano w'abaturage ndetse n'ibyabo. Kijyanye no kubakura kubirukana aho batuye mu by'ukuri sinzi niba abo birukanwe barirukanwe gusa kubera yuko barya ruko bakoze uburaya. Ntekereza yuko hari ikindi kintu wenda kiba cyagendeweho kuko muri gahunda abaturage nimwe n'ubundi muhora mubitubwira muti abaturage bangaha babangamiwe n'abajura, abaturage bangaha babangamiwe n'urugomo, abaturage bangaha babangamiwe n'akavuyo. Iyo rero tugiye gukemura ibibazo harebwa ni bande bateza ibibazo, kuki bateza ibibazo. Hari abantu baba batuye mu buryo bw'akajagari cyangwa se ahantu bari hari kuba nka pepiniyeri y'ibyaha niba ariko navuga. Kugira ngo rero ibyo bikire izo pepiniyeri z'ibyaha zikurwaho kugira ngo ibyaha bitaza kubona aho birererwa niba ariko navuga hanyuma bizavemo bwa bujura za kaci kakavuye koze ibyaha byose bibangamiye umudendezo wa rubanda. Iyo rero ibyo bikozwe nyine iyo pepiniyeri igakurwaho birumvikana kugira ngo icyaha gikorwe haba hari umuntu. Iyo hari umuntu rero muri iyo pepiniyeri akasabwa kuba yava muri iyo pepiniyeri, ntekereza yuko nta washyigikira yuko bihaguma ngo dukomeze dukore icyari cy'ibyaha tubirebera ko umudendezo wa rubanda nuza mbere y'ibindi byose. Umutekano w'abaturage niwo dushyize imbere y'abandi y'ibindi byose, nubwo n'abari abaturage ariko ntabwo dushaka kwihanganira umuturage ubuza bagenzi b'umutekano cyane ko uburenganzira bw'umuntu burangirira ahubwo bwa mugenzi we butangiriye. Ntawemerewe kurengera ngo ave mu burenganzira bwe ajye kuvogera uburenganzira bw'abandi. Cyakora nubwo inzego z'ubuyobozi zivuga ko kwirukana bamwe mu bakora uburaya mu gace runaka bikorwa ku mpamvu z'umutekano w'abaturage, hari abavuga ko igisubizo kirambye atari ukubirukana ahubwo kuba bakagombye kwegerwa maze bakigishwa bakaba bava mu buraya bagakora ibindi byabateza imbere kuko ngo bashobora kwirukanwa mu gace runaka bakajya mu kandi bigahura bityo ntibikemure ikibazo cyangwa se ngo bitange igisubizo kirambye. Gasto Nirembere, BTN TV. Aba baturage bavuga ko amazi y'ikiva ari byose kuko ngo bayakoresha mu butetsi mu kwiyuhagira ndetse bakanayanywa kuko ngo ushaka yo kunywa yambuka ikirwa akoresheje ubwato nabwo ngo udafite amafaranga igihumbi yo kubukodesha ahomera urwasha akanywa amazi y'ikiva ngo n'uyagejeje kuri iki kirwa agurisha ijerekani amafaranga 200 aho bavuga ko kuva batangira gutura hano ngo nta mazi meza yahigeze. Natwe tunywa ikivo nuko ni ikivo tunywa utabonye ubushobozi bwo kujya kuvoma amazi ni ikivanywa kandi 90% ni ikivo tunywa kuko twese nagarwa ubushobozi twawe kugira ngo ubone ubwato bw'umuturage mugenzi wawe bumukodesha 1,000 kuko ubwato ahangaha kugira ngo bubone nawe abe butanze amafaranga atari hasi 150,000 ubwato buciriritse bwo hasi kugira ngo bumukureho mu inote y'1,000 kajya kuvoma amazi. Umuntu uri bujye kuyazana ni ba bantu bo biteranya bakajya kuyazana ariko ubwo yatumye mugenzi we amuhana we kuri ya mafaranga yatanze injerekani tuyishyura amafaranga 200 kugira ngo igere ahangaha iyo ukeneye 2 utanga amafaranga 400. Ikibazo cy'amazi ubwo ni ukuvuga ngo tunywa ikivu ntayandi mazi tunywa. Ubwo rero no kugira ngo tujye gushakisha amazi n'ahantu ari ubwo kugira ngo ushyire umwana mwe iki kiyaga hari igihe umuyaga urimo wenda kugira ngo umwana abe yagwamo ubwo duhitamo kugira ute
kuyanywa ntayo ntayahageze ubwo nubwo buzima twibereyemo nge mfata ubwato nkavugama nkajya hakurya aho bita mu munimba akaba ariyo njya kuyakura iyo nyagejeje ha rero kutabishoboye nge njere kandi nyimuhera 200 nambutse hano ntayo nshobora kuhabona ntayo n'iki kivu nabatubyaye n'iki kivu binywerana n'iyi sahabu bakaba basaba ko bahabwa amazi meza yo kunywa ngo kuko bahora babwira ko bagiye gukorerwa ubuvugizi cyakora ngo barategereje kugeza uyu munsi nayo barahabwa turifuza yuko mwadukorera ubuvugizi bakaduha amazi cyane yuko bagiye babidushishikariza ko bazaduha amazi twarategereje amazi yeze mu kirere ubuvugizi meya batubwira ko aragudukorera ubuvugizi tugategereza ubuvugizi ubwo rero turi gusaba leta no kugira ngo idufashe kugira ngo byibura nako tubone amazi yo kunywa meza nk'aya nk'uko abandi nabo bayanywa turi gusaba nyine kugira ngo baduhe ubufasha natwe baduhe amazi batugezeho amazi umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke Mukamasaba Poloni avuga ko iki kibazo bakizi ko abaturage bambuka bakajya kuvoma handi cyakora iki kibazo ngo kiri mu byihutirwa ikibura ngo ni ingingo y'imari ngo nimara kuboneka abaturage bazahita bahabwa amazi cyakora navuga ko ari none cyangwa ejo koko rero kugera ubu ngubu kugira ngo babone amazi meza bisaba ko bambuka bakaza kuvoma hakuno kugira ngo babashe kubona amazi meza ibyo rero turabizi rwose turi gushakisha ingengo y'imari kugira ngo tuzarebe uburyo amazi yakambuka akagera kwa biriya birwa kuko tubizeza ko rwose turashyiramo imbaraga kugira ngo amafaranga naboneka abe ari byo bizaba prioritaire no gushaka ingengo y'imari kuko kugera uyu mwaka nta ngengo y'imari dufite yo kubikora ariko muri plan y'ibyihutirwa nabyo birimo dore ko mu cyerekezo 2024 buri muturage wese azaba afite amazi twumva rero bizagera icyo gihe abaturage barabonye amazi akarere ka Nyamasheke gafite ibirwa 5 bizengurutswe n'ikiyaga cya Kivu cyakora 2 cya Mushungo ndetse n'icya Kirehe nibyo bituwe cyane ikigaragara nuko abaturage batari bake banywa amazi yo mu kiyaga cya Kivu cyane ko abenshi bataza amazi meza Akimana Ernest BTN TV ku Kirehe mu karere ka Nyamasheke.